vuye rwanda nk'ibisanzwe ni inshuro eshanu u rwanda rwatabaye u burundi mu bihe bikomeye cyane mwibuka ko u rwanda rwishyuriye u burundi amadeni muri sitafurikani komyuniti mwamuzi ko u rwanda ingabo z'u rwanda zazimije inkongi yafashe isoko rya bujumbura ese mwaba muziko ko ingabo z'u rwanda zatabaye iz'uburundi muri santri afurike ese mwa muziko ko u rwanda rwafashe abarwanyi bari dutabara rukabashyikiriza uburundi ese mwaba mpuziko ndayishimiye evariste uri ku butegetsi bw’u Burundi yahawe amakuru ko agiye guhekwa ku butegetsi yahawe amakuru n'igihugu cy'u rwanda ni mu nkuri irambuye ni mu kanya reka ngo sawa utarakoze sabusikoyibure ijana ry'umutuku ryanditseho sabusikoyibure kandi ho bigufashe kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu mbere ni inshuro eshanu rwanda rwatabaye urundi mu bihe bikomeye umuco wo gutabarana uri mu maraso y'abanyarwanda ibi byagaragaye ubwo abasirikare ba RPA inkotanyi baturutse muri uganda bahagarika jenoside yakorewe abatutsi muri nyakanga w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane babigaragaje bigaragaje no mu butumwa bw'amahoro mu bihugu birimo sudani repubulika ya santarafurike hayiti ndetse na muzambike perezida paul kagame ubwo yari mu nama ya York muri leta zunze ubumwe za amerika muri nzeri bibiri na cumi na kane yagaragarije amahanga ko nta cyaruta gutabara abari mu bibazo ati aho ubuzima bw'abaturage buri mu kaga nta kintu cy'ingenzi nko kubatabara kurinda abaturage iyo intego iyo ntego ya mbere yo kubungabunga amahoro abo muri tanzania nabo basogongiye kuri iyi neza y'abanyarwanda muri kanama womubihumbi bibiri na cumi n'umunani z'u rwanda zoherezaga akajugujugu muri Tanzania zigafasha iki gihugu inkongi y'umuriro yafashe gice cyaho ku mupaka wa Rusumo ku burundi byabaye inshuro nyinshi cyane u rwanda rutabara abarundi mu buryo butandukanye nubwo hari aho bisa n'ibirenzwa amaso n'abayobora icyo gihugu perezida ndayishimiye evariste yigeze kuvuga ko hashobora kuba hari se kibigendera igihugu cye iyo gitangiye inzira yo gutera imbere yose kibi ishobora kuba inakigenderera iyo umubano mwiza n'u rwanda utangiye gutora agatege nk'uko birutse kugenda ubwo icyo gihugu cyafungaga imipaka gihuza n'u rwanda nyuma y'umwaka usaga usaga inzira zitangiye guharurwa nubwo bimeze gutyo amateka agaragaza ko u rwanda rutegeze rutererana uburundi mu bihe bikomeye cyane u rwanda rwishyuriye uburundi amadeni muri st african community naho bivuga ko guverinoma y'u rwanda mu kuboza n'umunani nyuma yo guhabwa uburenganzira n'inteko ishinga amategeko yafashe icyemezo cyo kwishyurira uburundi umusanze w'amadolari miliyoni imwe bwari bwarananiwe kwishyura mu muryango wa afurika y'iburasirazuba east african community cyangwa se EAC u rwanda ntabwo rwari igihugu gikize kuko rwari rukishakisha ariko kubera umutima wa kimuntu no kwiyumvamwo ubu rundi ari igihugu cy'ikivandimwe rwahisemo kubikora ruburinda guhagarikwa mu bikorwa bya east african community Burundi kuva mu kwinjira muri EAC, c muri nyakangabiri na karindwi kugeza ayo magingo bwagoye cyane no kwishyura imisanzu ubusabwa n'uyu muryango ahanini bitewe n'ubukungu butari buhagaze neza ingabo z'u rwanda zazimije inkongi yafashe isoko rya bujumbura muri mutarama bibiri na cumi na gatatu isoko rikuru ry'ubujumbura ryafashwe n'inkongi y'umuriro ikomeye abapolisi b'uburundi bo mu ishami rishinzwe ubutabazi bamara amasaha menshi bagerageza kuzimya bifashishije imodoka eshatu zizimya inkongi ariko biba iby'ubusa byabaye ngombwa ko ingabo z'u rwanda zohereza byihuse cyane kajugujugu ebyiri muri uyu murwa mukuru w'ubukungu zitabara inyubako zitari zagakongotsi ni soko ryangiritse bikabije rihiramo umutungo ubarwa muri miliyari y'amafaranga y'amarundi kongera kuryubaka byasabaga imbaraga nyinshi dore ko kugeza n'ubu ngubu bitarakorwa ingabo z'u rwanda zatabaye iz'u burundi muri cente afurike abanyarwanda b'umutwe witwaje intwaro muri repubulika ya cente afurike tariki ya makumyabiri na gatanu ukuboza umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri bagabye igitero ku ngabo z'uburundi ziri mu butumwa bw'amahoro y'umuryango w'abibumbye mu gace ka dekoeya ko muri prefecture ya kemo nibi nibihe byari bikomeye cyane ingabo z'uburundi uko zari zaguswe n'izinyeshyamba nyeshyamba zishyigikiwe na kwa bozize wayoboye iki gihugu gusa ingabo z'u rwanda zidasanzwe zaturutse mu gace ka subuti gaherereye mu birometero mirongo irindwi zirahagoboka ingabo z'u rwanda zasanze abarundi batatu bari bamaze kwicirwa muri iki gitero abandi benshi bahakomerekeye zica eshatu zigarura ikamyo ya gisirikare yari yafashwe ndetse n'imirambo yari ya utwawe u rwanda rwafashwe rwafashe abarwanyi ba reditabara rubashyikiriza uburundi mu mpera zanzeri umwaka mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri umutwe witwaje intwaro wa uwa reditabara arwanye urugamba rukomeye n'ingabo z'u Burundi mu nyishamba rya kibira muri komini kabarore mu ntara ya kayanza mu bukininyana muri bukinanyana muri kibitoke bukina, tariki ya makuybda nzeri imirwano yarakomeje ingabo z'u Burundi zurusha imbaraga abarwanyi bari ditabara bamwe muri abo bangira bahungira muri parike ya, nyung, muri ya nyungwe mu murenge wa ruheru mu karere ka nyaruguru abasirikare b'u Rwanda bari barinze pariki ya nyungwe bafasha abarwanya cumi n'icyenda bareditabara bahanganye n'ingabo z’u Burundi ndetse n'intwaro n’amasasu bari bafite u rwanda rwabashyikirije iki gihugu cy'abaturanyi muri nyakanga ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe ndashimiye yahawe amakuru ko agiye guhirikwa ku butegetsi mu Burundi mu bundi hahumuye umugambi wo gushaka guhereka ubutegetsi bwa perezida evariste Ndayishimiye muri nzeri bibiri na makumyabiri na kabiri ndetse n’umukuru w'igihugu yabivuze yeruye ko hari abashatse kumwigarika bituma akura igitaraganya generari ariyani guriyame bunyoni ku mwanya wa minisitiri w'intebe muri nzeri bibiri muri inzeri bibiri na makumyabiri na kabiri bunyoni ubu ari muri gereza aho urukiko rw'ikirenga rwamuhameje ibyaha birimo kugambirira kugirira nabi umukuru w'igihugu no guhungabanya umutekano w'igihugu byose bifitanye isano n'umugambi wo guhirika ubu butegetsi biregwa ubunyoni yashinjwe bishingiye ku iperereza ryakozweho abagenzacyaha basanze muri telefoni harimo amakuru agaragaza ko yashakaga gukuranda yishimiye ku butegetsi n'ubwo we yabihakanye uyu mujeneral yabwiye urukiko ko leta y'u rwanda ariyo yinjiye muri telefoni ye shyikiriza urundi amakuru yifashishije yifashishije mu kumugeza mu butabera haba u rwanda cyangwa burundi nta ruhande rwabyemeje cyangwa ngo rubikane icyakora biragoye kuvuga ko umuyobozi w'urwego rwa bunyoni yahimba amakuru nkayo imbere y'ubutabera ngaho rero muri ubumva bwose bikomeje gufata indi ntera ahangaha bivugwa ngo umutindi umuvura ijisho bwacya akari gukanurira vuba sitive rwanda nk'ibisanzwe perezida paul kagame yasubije ati sekedi n'abandi benshi cyane bashaka guhungabanya u rwanda cyangwa se bashaka intambara ku rwanda ni mu nkuru mbere ni mukanya reka ngo sawa tarako sabusikurayibu regejeje ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikurayibu uri kandi we bigufasha kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu mbere ni mu ijambo yageneye abari mu birori byo gusoza umwaka mu ijoro ryo kuwa gatandatu perezida paul kagame yavuze ko ntawe ukwiye kwitwaza u rwanda ngo agereke agere ku nyungu ze perezida paul kagame yabanje kuvuga ibyiza u rwanda rwagezeho muri mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu haba mu bukungu no mu bindi avuga ko hari ayivuga ngo ibyiza by'u rwanda mvuga iki ndetse iki ko ibyo abanyarwanda bagezeho ari byinshi cyane yavuze ko u rwanda rwakiriye inama zihuza amahanga y'isi yose ibikorwa n'ibirori n'imyidagaduro ati twidagadura twishimira ibyiza ariko tutibagirwa ibibi byabaye cyangwa bishobora kuba wishimira ibyiza ndetse urishima witegura ibishobora kudasubiza inyuma kugira ngo bitaba iyo wumvise abantu mu banyarwanda ni bake ariko bikurikizwa n'abahandi iyo wumvise umuntu ngo imigambi ye ni ugutera u rwanda akarushwanyaguza icyo tutazi ni ikisi aho gushwanyagurika twarahageze turahazi ahubwo bizaba kubatekereza kugira gutyo perezida felix wa wakongo Kinshasa ubwo yarimo asoza ibikorwa byo kwiyamamaza yavuze ko yarasa i kigali yibereye i goma perezida kagame yavuze ko ibyo bimeze bimaze kuvugwa hari abaje kumubwira ngo buriya ni ukugira ngo agere ku migambi ye mu bijyanye n'amatora perezida kagame ati ntagutekereza kugira nabi u rwanda kugira ngo ibintu bikugendekere neza wowe naravuze ngo niba mutari mutuzi twe ntabwo dutekereza kugira nabi umuntu uwo ari we wese ariko ntabwo ariko ntabwo ushobora kumbwira ngo uwo muntu buriya si wowe yavugaga kuri nge rero ngomba kwitegura kugeza igihe nzabonera ibimenyetso ko atari nge yavugaga yakomeje agira ati ntacyo tutabonye nta gishobora kutubaho kuruta icyo twabonye ubwo rero ushaka kudukiriraho cyangwa kudukoresha kugira ngo ugere kubye ibyo biramureba perezida kagame yavuga ko uko isi imeze ubu ntawe uhari wagutabara kuko ntanu wagu kuko na ngo yamagane ukora ibibi e no muri jenoside yakorewe abatutsi ngo niko byagenze umwuka mubi wakomeje kuzamuka hagati y'u rwanda na kongo kuva umutwe wa mmakumyabiri na gatatu watangira intambara e muri kongo Voice TV rwanda nk'ibisanzwe mu muturanyi wacu muri kongo e makumyabiri na yemeje iraswa ry'abakomando bayo babiri e cyane harimo uwo twita coroneli castro ni mu nkuru irambuye ni mu kanya reka ngu utarakoze sabusikurebu urebe ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikurebu uri kandi aho bigufashe kuyabasha kubona amakuru yacu uri umwe mu bambere ni mu nkuru irambuye ibabaje cyane ku mutwe wa emu makumyabiri na gatatu bivuga ko umutwe wa emu makumyabiri na gatatu binyuze mu buvugizi wayo wasohoye itangazo ryemeza urupfu rw'abakomanda bawo babiri baguye mu bitero ku wa kabiri tariki ya cumi na gatandatu umunsi w'amabuye bibiri na makumyabiri na kane mu makumyabiri na gatatu yagabweho ibitero n'ingabo za leta ya congo fdc mu bice isanzwe igenzura mu itangazo laurence kanyuka uvugira uyu mutwe mu bya politiki ashinja leta ya Kinshasa kurenga ku bwumvikane bw'agahenge bwagezweho bigizwemo uruhare n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga itangazo rye rivuga amazina y'abakomando ba gisirikare ba emu makumyabiri na gatatu bishwe muri ibyo bitero rivuga ko kubera ibyo guhera ubu emu makumyabiri na gatatu yumvise ubutumwa ubutegetsi bwa kinshasa butanze kandi izasubiza uko bikwiye ku wa kabiri havuzwe amakuru y'ibitero by'indege za dorone birasirwa kure birimo kubiri kure cyane ku birindiro bya emu makumyabiri na gatatu mu duce igenzura turimo kicanga ikinyamakuru cipuripotsi cyo muri uganda kivuga ko gifite amakuru ko koronelize mbera abagabo uzwi cyane nka kastro uri mu bashinzwe ubutasi muri emu makumyabiri na gatatu ari muba bahitanywe n'ibyo bitero byo kuwa kabiri m 23 ikomeza gushinja leta ya kinshasa kugambirira intambara no kwanga inzira z'amahoro zo gukemura aya makimbirane president wa DR congo Felix Tshisekedi yavuze ko batazigira baganira n'umutwe wa M23 naa ko ari uwiterabwoba kandi ufashwa n'u rwanda ibyo iki gihugu n'uyu mutwe bahakana ko bivuye inyuma ko badafashwa na leta y'u rwanda ingabo z'umuryango w'ibihugu byo muri ya y'amajyepfo sadek kongo ibereye umunyamuryango zamaze kugera muri iki gihugu gufasha kurwanya emu 23 na ko rwose habikomeye cyane sdv rwanda nk'ibisanzwe mu gihe abo ofisiye mu ngabo z'u rwanda basoje imyitozo yisumbuye y'amezi arindwi ni mu nkuri irambuye dukesha ikinyamakuru igihe uwo dukurikiye kamwe usaba ukoreye sabusikurayibu niba utarayikoze ni ijambo ry'umutuku ryanditseho sabusikurayibu ukarikandaho riri munsi ya videwo ukajya ubasha kudukurikirana munsi ku wundi ubuyobozi bw'ingabo z'u rwanda bwatangaje ko abasirikare bari ku rwego rw'abofise ndetse n'abafite andi mapeti basoje imyitozo yo ku rwego rwisumbuye bari bamazemo amezi arindwi imyitozo yari maze igihe ibera mu kigo cya gisirikare cya nasho mu karere ka kirehe yasojwe kuri uyu wa gatatu umugabamukuru w'ingabo z'u rwanda General mbaraka muganga wari uhagarariye muri uyu muhango perezida paul kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u rwanda yibukije aba basirikare akamaro ko gukomeza kurangwa n'imyitwarire myiza mu kazi kabo ka buri munsi yavuze ko imyitozo yisumbuye bahawe izabafasha gusohoza neza inshingano bafite nk'ingabo z'u rwanda imyitozo yisumbuye ihabwa abasirikare barwanira ku butaka iba igamije aha iba igabije kubakarishya no kongera ubumenyi baba barakuye ku ikosi ry'ibanze urumva ko rwose hari ibintu byo kwishima